muri no muri studio za radio televiziyo bwakeye hamwe na Bwana Emmanuel Senga twa dufite n'undi mushyitsi musanzwe mumenyereye Professeur Bakunda icyicaro tukaba tuje twongeye kuza kubaganiriza tumaze iminsi tutabaganiriza nongeye kubasuhuza no kubifuriza ibihe byiza by'umwaka mushya reka rero dutangire tubaganirize icyo twabateguriye kureka mbaze mikaze bano bagabo mureba hano mbifuriza n'umwaka mushya muhire nibwo bwa mbere twari duhuriye hano uko turi batatu Bwana Emmanuel Senga ndagusuhuje guhaye ikaze kuri radiyo televiziyo musare no kuri radiyo televiziyo bwakeye ya ndagusuhuje madamu Chantal Mutega ndagusuhuje Bwana Bakunda icyicaro nishimiye rwose ko ngiye kubana namwe muri iki kiganiro kuko hari hashize akanya tutaganiriza abadukurikira ariko noneho umwanya urabonetse rero nkaba nizeye ko ingingo madamu Chantal yaduteguriye tuza kuzivugaho ibintu byagira akamaro abanyarwanda nkaba rero mbifurije mwese ikiganiro kiza murakoze Bwana Professeur Bakunda icyicaro yawe wasubiza nawe abatwumva bose badukurikiye n'abazadukurikira murakoze madamu Chantal Mutega kumpa ijambo nuko mwadutumiye ndabasuhuje ndasuhuza inshuti yanjye Senga Emmanuel mbifuriza kugira ikiganiro cyubaka ikiganiro kigira analyse nziza kugira ngo abadukurikiye n'abazadukurikira bazabone ko ibitekerezo byacu bifite ahantu biganisha cyane cyane ko akarere twavukiyemo karimo gusenyuka gatewe bitewe n'abantu bafite inyungu zabo bashaka kwigarurira imitungo y'abandi ubwo rero tugomba kureba ingaruka za biriya bintu ikibitera kuki abantu bariho bapfa gutitsa abantu bazira akarengane kugira ngo umuntu umwe gusa cyangwa sisitemu y'abantu bake biyubakiye yo ibonemo inyungu mbese ndumva ikiganiro cyacu gishobora kuza gutanga yenda imyanzuro murakoze yashimye mu kanya hari umuntu twaganiraga twibaza tuti se kuki le precaire belge ari enflammé ubwo ashaka tuvuga twavuga nyine u Burundi u Rwanda na Congo Repubulika ya Demokarasi ya Congo reka rero duhere kuri cyane cyane ku nkuru ishyushye n'ibibabaje dufite ababaje ifite n'abishimishije iriya fungwa ry'imipaka u Burundi rwakoze mwebwe byaje bibatunguye Bwana Professeur Bakunda byagutunguye ubundi byagomba kuntungura iyo hataba kiriya gikorwa cyo gutera u Burundi bakica abantu 20 b'inzirakarengane abana abagore abagabo byari kuntungura ariko kuva biriya bintu byaba byatumye abategetsi b'u Burundi bavuga bati enough is enough ni ukuvuga yuko harimo ikintu kiganisha kwira ntambara yo muri Congo tutabiciye iruhande kubera ko hari aba Barundi biyemeje gufatanya na Congo kugira ngo barwanye uriya mutwe wa 23 noneho rero bagiye gukubita inzirakarengane hariya bakaba barashaka yuko u Burundi buba intimide kugira ngo mbese bucishe make bube renferme sur eux-meme noneho bahangane n'abanyekongo nyamara ntabwo bari bazi ko bakoresha agati mu ntozi ntabwo bintunguye kubera kiriya gikorwa gusa Bwana Emmanuel Senga byagutunguye niba bitanagutunguye se urabona byatunguye Kigali ya njyewe ntabwo byantunguye ariko Kigali ho byayitunguye ntabwo byantunguye kuko iyo wakurikiraga perezida Ndayishimiye uko agenda azamuka mu madisikuru yagiye gukora muri ino minsi yiyama u Rwanda ndetse iya nyuma rwose yabaye
yarasobanuye byose avuga ati abo bantu bacaye kuzana akaduruva aha ngaha bari i Kigali baragaburirwa babaha intwaro ingo zo kwica nta nubwo ari babatoza kurwana batoza kwica ayo magambo abantu bayumvise mu kanwa ka Ndayishimiye byabateye ubwoba umuntu we akaba atekereza ko ntabwo yabivuze uwo mwanya ni ibintu yari amaranye igihe binasobanura ko yashatse uburyo bwose ibikorwa byashobora kuva ku gihugu cye yabirimita ni ukuvuga yareba ukuntu akingira igihugu cye kugikingira rero harimo abantu binjiraga biyoberanyije hariho n'abagiye ngo mu nkambi babakira nk'abantu b'impunzi bakaba impunzi ku manywa niriro bagahinduka abasirikare ibyo bintu byose barabibonaga noneho icyari kinaruhije kurusha ibindi ni iriya Red Tabara yakorewe i Kigali guhera muri 2015 igihe kudeta kuri Perezida Nkurunziza itabaga abo barundi bose baje Kigali yabashyize hamwe irabantrena irabasumura ngo bajye kurwana i Burundi abo rero biba byoroshye kugira ngo bahindukemo abacengezi kubera ko bavuga ururimi rwabo bazi uko barundi bene wabo bitwara biraborohera kugira ngo babe banyura muri humye ry'abategetsi aho kwirwa urwana rero ni n'umuntu umwe na babiri binjiye byakabaye byiza kufunga umupaka bikaba bizwi noneho uwurenze akaba azi ikimutegereje numva rwose ku rwego rwa Perezida Ndayishimiye ibyo yakoze ni ibintu byumvikana kuba rero byaratumbwiwe u Rwanda mbigarutseho nabyo birumvikana kuko u Rwanda rufite ikintu cy'ubwirasi bufata ibindi bihugu nk'aho byasigaye inyuma u Rwanda iyo mvuze u Rwanda ni ukuvuga abategetsi ba kiriya gihugu bafite ikintu cy'isumbwe bihinzemo ni kuri yabonaga basuzugura abanyekongo amaradiyo yose iyi ntambara irimo tuza tugarukaho amaradiyo yose yavuga ngo ngo abanyekongo barwana gutse ngo nibumva isasi ngo bazakubyina ndomboro ngo bazata front bajye kwibyina ndomboro i Kinshasa ako ni agasuzuguro udashobora kumva utekereje ko umuntu arwana ku gihugu cye n'ubu burundi byari kimwe rero u Burundi bakeka ko ari abantu boroshye ariko nyine inyuma ba Kagame yabanzaga kubateza bene wabo kugira ngo niyo ashyira yenda akomeze intambara yabyo aho yerekeza bo byarabatunguye babonye Ndayishimiye afata Perezida Ndayishimiye afata icyemezo nka kiriya cyo gufunga umupaka gufunga umupaka yenda tubigarutseho n'ibintu ba buriya bikomeye cyane bishobora guteza ibindi bibazo abaturage bashobora kubura ibyo bari basanzwe babona hakaba bavamo kwivumba gatanya ni umuco wo guteza ubutegetsi busanzwe ikindi cya kabiri ku byerekeye uburyo bw'imihahiranire yere tuvuge ku buryo bwa ekonomi ni ikintu gikomeye cyane buriya niba impande zombi zizahomba u Rwanda ruzahomba n'u Burundi buzahomba ariko byose ushyize ku munzani u Burundi bwakomera guhomba aho kugira ngo bufatwe impiri ibyo birumvikana ikindi yenda umuntu yavuga ni uko indi ngaruka bishobora kugira kandi ikaba yagera kure ni uko muzi ko abasirikari b'u Burundi bashyizweho mu by'ukuri bigishwe n'abatanzaniya byumvikana ko hagati y'u Burundi na Tanzania barumvikana rwose bashobora u Burundi bushobora kuvuga ati mwadufasha kugira ngo uyu muntu watuzengereje nabo kandi Tanzania barabizi uribuka igihe bigeze kwirukana abanyarwanda bose babirukanye bamaze kumenya ko ari abantu bashaka guhindura ubutegetsi aho bageze hose bakavuga ati rero igihe cyari iki ngiki barafitwe mu burengerazuba bwabo muri Congo natwe tugasunikira icyarimwe ndumva nabangarukiye aha ngaha turaza kubigarukaho turagenda tubigarukaho rera tubigarukaho u Rwanda cyane cyane umuntu arebye na reaction bakoze ukuntu bavuze ngo abarundi bihaye gufunga imipaka ngo bagira ngo bahubutse
ngo ntibazi icyo batakaza n'iki. Hari n'amagrupe menshi abantu bavuga, bamwe bavuga ati ni bundi bwafunze, bati ni uko ntacyo bwungukaga muri ibi. Abandi bakavuga ati ariko ubu ni muri bariya badesideri nyine, bavuga bati benda bamureba nabi cyane gutinyuka kuvuga gutyo ngo nuko atazi ubwenge, kubona ko bavuze ku Burundi butahombye, ariko we yashaka kuvuga ko aho Burundi kugira ngo buze gufatwa mirimo ko banasenga buze bakwemera bugafunga imipaka, ntabwo bazicwa n'inzara. Kongo yabafasha, Tanzania n'abandi babafasha, bivuga ko bigeze no kubafungira ede zose, ariko babayeho babaho rwose, babaho neza rwose, ntibajya kufungira, mbese ntibapfa nk'uko abari babafungiye izo mfashanyo babikekaga. None rero kubona bafashe iriya desiziyo bavuga bati dufunge imipaka, biriya byeretse ko hari undi muntu nawe ushobora guhaguka agahagarara, kuko bazi ko kari agatsiko bavuga ngo ni ukwirata. Sinzi niba ari no kwirata gusa, hari ubucucu burimo inyuma, bavuga bati ni twebwe dukora ibintu by'ibi bidasanzwe by'ibihubutse, nta wundi wabikora. Niyo mpamvu tugenda tukica nyine, abandi bagatinya kubivuga, bagatinya kugira ngo bagatinya kudushyira hanze, twebwe turi nta soni bagira. None rero ndayishimiye yaberetse ko muri ikoze ibyo ngibyo, hano ni iwacu, hano ni ku butaka bwanjye, ni jyewe utegeka hano, ni jyewe ufata decision ku gihugu cyanjye kugira ngo igihugu kigire umutekano. Bamukoze muri shupuza kumwicira abaturage. Bwana Profesori Bakunda Icyicaro, wowe Kigali urayibona ute muri iyi decision ya muri iki cyemezo cyafashwe na Bwana Perezida w'u Burundi? Uri kuri mute. Hari ijambo mu Gifaransa bita asfixie, ngira ngo ni kimwe no kugufata mu ijosi ukabura umwuka. Abanyekongo buriya bafashe ya mbere kubera biriya byose byabaye hariya, Abarundi barakurikiye. Mu Buganda ntabwo umubano ari shyashya, mbere uzutse vuba ahangaha kandi ntabwo wafashe intera. Ni ukuvuga yuko mu by'ukuri basigaranye inzira imwe gusa ya Tanzania, nayo ishobora kujya gufungwa kubera ko erega hari ikintu abantu umuntu yavuga ko birengagiza. Afurika ya kino gihe ntabwo dukeneye aba imperialiste cyangwa se abakozi ba imperialiste. Nta kuntu ushobora kuba uri gatumwa utumwa na bariya bagashaka bo hake ngo ujye kuniga bene wanyu mugire kredibiliti. No, Kigali ntabwo imeze neza, u Rwanda muri rusange ntabwo rumeze neza kubera iki? Kubera yuko abaturanyi barwo bamaze kubona neza yuko uriya muhungu ari gakoreshwa, ari gatumwa kababatsa ibihugu. Noneho bakavuga bati twabigeza gute kugira ngo tumukandire umukwiye? Bara ni umugambanyi, agomba no mama yombe kubiryozwa, akajya no mu nkiko bakamubaza ibyo yakoze byose muri imyaka 30. Ni ukuvuga ko i Kigali u Rwanda muri rusange ikimbabaza n'abaturage barengana, ikimbabaza ni abantu badashobora gufata ibyemezo bari hariya bababaye kandi atari ko bahozeho. Naho ubundi ndabona mu by'ukuri u Rwanda tuvuge na kapitali Kigali, mbona navuze mu kanya ni turpe, umwuka ugiye guhera, ahasigaye ni nk'aho mbese babwiye bati ese perezida Arab ibabwiye iki? Umuntu umwe ntashobora gutuma abantu amagana n'amagana, ibihumbi n'ibihumbi, miliyoni na za miliyoni bamugwa inyuma, amaze kwicisha, arakicisha abana b'abandi abaruha mu ntambara,
umwana wapfuye naba akizutse biba byarangiye nta na indemnisation zikurikira wese deja uriya muntu yabaye impopulaire ni impopulaire nashobora kubimwereka ariko ni impopulaire ngira ngo n'umuntu muri demokarasi waba udafite nivo ihambaye bagakora kompetisiyo muri demokarasi yamutsinda rwose urumva naho rero mvuge nti u Rwanda ubu ngubu ruri mu mazi abira bitewe n'umugabo umwe gusa uyibona wireba agasanga nta wundi ahasigaye akaba simbizi neza yemerwa yaba yakwemera ko bamugira inama ariko icyo u Rwanda ruzize kubona umuntu umwe gusa udashobora kuba yagirwa inama cyangwa se nawe bakorana ngo agire utinyuka mubwire ati cyangwa se benshi bagufatanyije mubwire bati turimo kwibeshya inzira ntabwo ari iyi reka duhindure uburyo noneho tubane n'ibihugu duturanye nk'uko byahoze kera umunyarwanda ahabonere inyungu mbese aryamiwe aryiwe yisanzure yishyire yizane aho kugira ngo bamutware bunyago bamwicishe bigishe umwana we birahagije ibyo bakoze muri imyaka 30 yari akwiye gutekereza kabiri agafasha iriya ntahe iriya nyundo bakayishyira iruhande abantu bakongera bakaba murakoze ntabyo azakora rero ntabyo azakora amase iyi mfungo ry'imipaka murabona rifite ingaruka ki wenda kuri militairement conséquence wenda vi militaire murabona hari conséquence bifite Oui, ingaruka ku rwego rwa gisirikare zirahari kubera ko kugira ngo urinde uriya mupaka bigusaba ko ukikizaho abasirikare tout le long ni ukuvuga ugomba gushyiraho abasirikare kandi umupaka ni muremure icyo gihe uko ingabo uvanyemo izoroheje muri Congo ukavanamo izigomba kuba zicunga n'umutekano imbere kubera ko bazi neza ko bashobora kubonye no muri bumye ugomba kongera kuvana izo ngizo zagiye ku mupaka urumva rero hariho ikintu cyo kuba kuri kivi impande zose ni ibintu mu by'ukuri ku bategekanyo bya gisirikare bigomba kuba hari ibintu byinshi bagiye bahindura kubera ku mupaka ingabo niba zihari ntabwo ziri mu kigo ibyo bazigeneraga ku buryo bwa rusange ntabwo ariko bizameze nabo bazongera bahindura no ku rwego rwa rasiyo zizahabwa izo ngabo ziri ku mupaka hari byinshi bizahinduka ku mupaka ikindi cya kabiri bagomba kuba biteguye n'intwaro zo kurwana haramutse hagabwe igitero kuko ibintu nka biriya ntushobora kubiteganya hashobora kuvuka igitero uri mu gitondo ntibizabe rero nka bya bintu byo mu Rwanda muri 90 bari bashyizeho abantu 10 ngo barinda ngo kagitumba abo bose barabishe binjira nta muntu ubatangiye buriya biriya bintu byatanze amasomo ku buryo ubu ngubu u Burundi bufite abasirikare ku mupaka bafite imbunda zihagije bafite ibikoresho bihagije n'amasasi ahagije nuko urumva hari ibintu nk'ibi byagiye bihinduka urwego rwa gisirikare bitewe no gufunga umupaka gusa byonyine ndumva nawe ngarukiye aha ngaha ariko hanyuma se wenda uvuye ekonomike politike bana pfusha bakunda watanga izina rimaze yerekana nyine koko hari konsekanse grave muri kuri ekonomi yego y'ibihugu byombi ariko nyine nk'uko mwabivuze bikaba bavuze bati aho kugira ngo tuze kuba baze kutwinjira mu gihugu cyacu turi mate reka dufunge imipaka tuzayikorera izo konsekanse ekonomike mu Rwanda ho cyangwa mu Rwanda ni hehe ziremereye kurusha ahandi ni Rwanda cyangwa ni muri u Rwanda rufite ingaruka ni nyinshi kubera ko eshanje bakoraga n'u Burundi numvise ko ngo byari
hafi cyangwa se yambaye kuri square miliyoni makumyabiri z'amadolari ariko ubu sinzi niba bizajya no kuri miliyoni imwe ikindi Burundi burya hari ahantu abantu batavumbura batazi neza mu byerekeranye no guhahirana nuko ndibuka kera ndi umukozi nigeze kujya muri mission guvumbura kudedwana ibintu byari bihuye muri Zambia iriya rati Tanganyika rero buriya ishobora kubapemita gusuraja ibintu bimwe na bimwe u Rwanda budashobora kuba bwabona ntuzamuye nk'iyo ngiyo ni ukuvuga ko niba isoko ryo mu Rwanda ribaye ferme bafite ukundi kuntu bakwirwanaho kurusha uko u Rwanda rwakwirwanaho kuko urebye ntirushobora kujya muri Congo urebye ntirushobora kujya muri Uganda muri Tanzania ho barabazi nitwe baranabirukanye u Burundi ntacyo mbona butakaje ntacyo urumva abanyarwanda rero bakaba bafite ingaruka zindi zijyana birumvikana n'amadolari usambwe ko nta madolari bagifite ko la diaspora ahubwo ikora uko ushoboye kugira ngo yohereze nabyo bitoroshye nta kuntu batagira kugira ngo bakuraje la diaspora rwandeze ngo igihereze amafaranga aho ni ikindi kibazo Burundi tuvuge ko idolari ryabo pana ku ifaranga ryabo riri hasi cyane ariko rishobora kurumonta cyangwa se nubwo ritararumonta bikaba bitagira efe mbi cyane ku muturage au niveau yo kurwanya inzara au niveau yo kurera abanyeshuri babo ibintu by'ijambo ubu rero twari dusanzwe tuzi ko mu Rwanda bashonje bagiye noneho gusonza kurusha uko byari bisanzwe bizagira repercussion mu baturage avuga yuko umuturage atazashobora kwigurira isabune ntazashobora kwigurira ka peteroli ko gucana ntazashobora kwigurira umunyu kugeza mbese igihe mbese ashyirimo umwuka mu butindi atigeze abamo urumva au niveau politique umuntu yavuga ko politiki yo mu Rwanda sinzi ukuntu umuntu yayikarisitiya me ku bwanjye ni esheke kuko nta kuntu ushobora kwemeza ko igihugu kiri kuganize kuriya igihugu kitagira amatora fiable igihugu kidafite nuza competition au niveau yanuza y'amaparti mu ndani imbere mbese kugira ngo nibura bakurikire example yo muri Congo buriya Congo itanze isomo hariya au niveau politique ntakigenda kubera uzareba na ziriya ntuza zabo ziriya inkiko ntabwo zikora akazi kazo zirahohotera abantu nabo ubwabo barahohotera abantu ibintu bita separation de pouvoir nta bihari ikintu bita yuko za société civile zishobora kwisanzura ngo zikore mbese ibintu byose byabaye bloke politikoma umuntu yavuga yuko u Rwanda ruyandika pe muri domaine zose sociale politique économique ariko u Rwanda rwihaye wa mugani kwishyira hejuru no gusuzugura u Burundi muribuka igihe bafatira abantu bavuye mu Rwanda bakaza gutirisha pasiporo ngo bace ku kibuga cy'indege cy'i Burundi bamwe ntibatirishiriye iwabo ariko bajye kubisunika i Burundi ubundi barabafuka muribuka igihe wa mupasitori Mignone agiye ejo bundi agiye kugira Abarundi bagira atya barabivumbura none ibi bintu Bwana Emmanuel Seng nakubwiye ati gira ikintu ubwira Perezida Ndashimiye wamubwira iki ikibazo cyiza cyane
ariko mbere yuko ngira icyo mbwira uyu mushinganahe mukuru nagira ngo ngaruke ku tuntu twa byerekeye ingaruka ku rwego rw'ubukungu ku buryo bwihariye buriya wabaye Butare nabaye Butare sinzi Profesor Bakunda yarahabaye no ntabwo nahabaye njyewe ntabwo wahabaye nahise nza kwiga inanga yego urumva buriya i Butare ibiryo ibingibi byitwa imbuto byitwa cyane cyane injanga turiya dufi dutoya byari bitunze abantu benshi i Butare byavaga i Burundi mu buryo bw'umwihariko ku buryo n'ubucuruzi bwaho muri karitsiye y'Abarabu wasanga buri mwana yabaga afite imifuka y'injanga iri ku muryango bivuga ko abaturage b'i Butare ziriya njanga za Lac Tanganyika zarabafashaga cyane ni ikintu injanga zisimbura mu miryango ikennye zisimbura izo nyama zisimbura amafi manini urumva icyo gihombo buriya abanyarwanda bazi icyo bahombye haba kuri izo mbuto no ku njanga hakaba rero mu byerekeye yenda kote ya transport y'u Rwanda ho nayo hari ikintu bari barakoze ibimodoka byo mu Rwanda byambukaga bikajyana abagenzi Burundi ari gobanani nka sens unique bari barakoze intuza za kompanyi zitwara abagenzi donc ziexportaga ibyo bihugu byombi mu biro byahagaze ndibuka bagifunga umupaka hari ikirongo cy'imodoka zari zihagaze hariya urumva na umunyarwanda wese byamugeze ikibazo nuko bigera ku muturage bigera ku muturage ariko nkuko tukaba twavuze haruguru twavuze ko abaturage bashobora ubwabo kwivumbagatanya bikajya no kuri abandi twita abategetsi politiquement ni ikintu gishobora gutera imyivumbagatanyo noneho ubutegetsi bumaze kugwa guhangana n'ibihugu bibiri kubera ko intambara urimo na Congo u Burundi buyirimo nabwo ubwo rwose ku mugaragaro bwavuze ko buzafasha Congo aro urumva bajyaga bavuga ngo u Burundi bwagiye ari bajyaga banabukiriza bakavuga ngo bwagiye gushaka amafaranga muri Congo ariko noneho bugiye bwerekanye ko koze ari imwe ni igihugu gishaka kwigarura ibihugu bibiri none byashyize hamwe urumva ko politikema u Rwanda rwabaye afebri icyo rwakora cyose ntabwo rushobora kurwana n'ibihugu bibiri byiyunze ntabwo bishoboka nubwo bavuga ngo twari dufite bya bindi bari bazi kwirukanka nyine ba ziriya ngabo zabo zegiseraga mu kwirukanka n'ubu muri iyi tekinoloji ya vuba aha ngaha baracyacukura indake abantu bakajya bakitaba ngo barimo gushaka kurwana abandi barabarebera hejuru barakora kuri kompiyuta bakohereza ibibombe noneho ugasanga iyo bageranyije rapport de force hagati y'u Rwanda n'ibyo bihugu bibiri byiyunze en particulier Congo u Rwanda ruri hasi cyane iyo uvuze ko ruri hasi ni ukuvuga ko abaruyobora bafite ubwoba ko bashobora no kurufata birashoboka urumva rero ko bifite ingaruka nyinshi cyane nawe icyo nabwira perezida Ndayishimiye cyo rwose njyewe ni ukumushimira kuko hari ubwo perezida Tshisekedi bamubwira ati kujya udafunga imipaka aravuga ngo ntongo ntabwo ngo yayifunga ariko mu by'ukuri iyo ayifunga byari kugira impakite cyane kurusha uko bayiretse ifunguye ibyo bintu muri politiki ushobora gukreya buzuye y'abaturage ku buryo barusanta ko ubutegetsi bwabo bacinyiza ukoze ikintu nk'icyo ngicyo ku mupaka wawe abahaheranaga na Congo nk'uko ubu bigaragara i Burundi bakagenda barakara bavuga ati ibi ngibi tubitewe n'ubutegetsi bwacu biba byo kuvuga ngo nimusubiremo ngo twebwe ngo twabazaniye amahoro ngo bariya ngo tuzabatsinda abaturage ntabwo ari abana baba babibona bavuga ati wa mugani niba uyu mupaka hagati ya Goma na Gisenyi ufunzwe ntabwo ari Congo ufunze ni ukubera ubushotoranyi bwacu bakaba bagira
ibintu byo kwibyaramo inzika n'ubugome no gushyuha bakaba bakora imyigaragambyo. Politikoma ni ikintu gikomeye cyane. Iyo umupaka utinze ufunze, mwarabibonye Uganda yafungaga hagati u Rwanda na Uganda, abantu bariyahuraga barabuze ngo ntimukajye mugenda bazi ko barasa ariko bakemera bakajyayo. Harimo ibintu byinshi cyane byakerewe no gufunga umupaka. Naho rero ibyo nabwira ndayishimye rwose ni ukumushimira kuko yatekereje igitekerezo gitanga igisubizo uwo mwanya, nubwo abaturage bagira bahavunikira, ariko ngira ngo Madamu Chantal yari yabivuze, babafatiye mbarugo ku rwego rw'isi yose, abaturage bibyaramo ubushobozi bwo gukomeza kubaho. Ni nacyo murebye ibihugu bya Afurika byari bikwiye kujya kuri iyo nivo yo kumva ko ubwabo bihagije. Muri uko ibihugu byacu byo muri Afurika iyo bitegereje imfashanyo, imfashanyo baguhereza ukuboko kumwe bakakwambura ibindi n'ukundi kuboko. Ibyo bintu ntabwo abaperezida bacu bajya babitekereza ngo bivugane n'abaturage binyuze mu nama z'abaminisitiri byizwe muri za parloma kugira ngo ziriya mfashanyo bazihagarike. Ziriya mfashanyo nta kintu zimaze, ziremaza abantu cyangwa se zigakungaza abo banyabubasha n'abategetsi, kubera ko barazakira hakiri kare bakajugunya udusigarizwa ku baturage. Ziriya mfashanyo ziramutse zihagaze, abaturage bakwishakamo ubushobozi bakereye utuganda twabo dutoya turepondare besoin, bakora ibikoresho by'amagare n'amapikipiki babicura batagombye kuvuga ngo tugiye wabona ibintu byakwidevelopa. Wigeze kubona urugero rwa Burkina Faso? Burkina Faso ishaka kwivanaho iriya imperialisme y'Abafaransa. Baravuze twe duhinga koto, bahinga ipamba nyinshi cyane, kuki tutakora imyenda yacu? Ni uko batangiye. Ubu ngubu uzarebe n'abaminisitiri bajya mu nama, uribuka bariya abaminisitiri bavuze muri Nations Unies bambaye bya bintuza bya bibubi bakoreye iwabo. Kubera iki? Kuko bafata icyemezo. Tugeze igihe ni uko dufite nyine abaperezida nabo birirwa bajya nari ngiye kuvuga kuramya, twari tugeze igihe aho Afurika yikonsantraho ikamenya icyo igiye gukora. Kubera ko Afurika mu by'ukuri barabizi bose, niyo raveniri y'ibihe biza biri imbere. Afurika ifite abaturage benshi, Afurika ifite ubutaka buhingwa, Afurika ifite amashyamba, Afurika ifite imigezi, Afurika ifite noneho ubutunzi bwo munsi y'ubutaka. Mu by'ukuri dufite byose, ikibazo ni ukubitransforma. Dufite abantu babyumva bashaka kuzamura abaturage, abo nibo tubuze gusa, nibo tubuze bahari. Wari ukuntu Afurika uko abantu baza bambuka bajya bikubita mu nyanja byahagarara, ahubwo wajya ubona abazungu barimo kwambuka nabo baje gusakaza muri Afurika. Nkeka ko ndashimye ngira ngo ifite rwose, navuga ko ndashimye ari ukumushima ahubwo ko yafashe icyemezo cya kigabo. Abatwumva bavuga ngo abanyarwanda ngo murifuriza ngo abo muvukana n'abavandimwe banyu ngo mukabifuriza inabi imeze gutyo, nimushaka muzabanze mubaze uwo wabiteye. Mwebwe banyarwanda wo kuvuga ngo twe turavuga ibintu ngo byifuriza abanyarwanda ikibi, ntabwo tubyifuza, ariko turagira ngo ibintu byihute, mwananiwe kumuhagarika, reka abazanira ibyo byago, ahasigaye igihe kizatubwira uko bizagenda. Murakoze. Gusaba kuvuga ngo turayifuza ibibi, hari n'abantu bari mu Rwanda barimo twagani bakangura ati yaba n'izo ntambara zazaga zigakubura abo zitwaye natwe turimo bakatujyana, ariko abasigaye bakabaho. Urumva iyo rero ni dogere yo kuba ni conscience, urumva batangiye kwigira. Ni ukuvuga ko mu by'ukuri bavuye kuri bya bindi byo gusingiza, baravuga ati twarasingije imyaka 30 irashize nta cyahindutse, ahubwo twagiye mu bukene bwo hasi kurushaho igihe cyari gikwiye ko twagira abadutabara. Urumva ni muri logike nk'iyo niyo twavugaga rwose rwose. Dusoza iyo ngingo se Bwana Profeseri Bakunda icyicaro, wowe hari ubutumwa wabwira Neva, reka tumwite Neva
kuko ye nta mbere yo kugira icyo ubwanjye nanjye nsoza kuri uyu nibo nari kwifuza ko nawe yamuha akazina kuko faci uya nyine nyankaraga atitunzwe n'imfashanyo yo kwiba neva we wari muri cya kinyabupfura cyo muri afurika ntabwo yabitinyuka ariko yabivuga nabyo twari hari ibyo ari kuba ari arakara profeseri bakunda urakoze shata urebye neva agerageza kwikontona ariko yavuze ubona ko ababaye kubera abantu be bishwe akababazwa na bariya bantu bari bashaka gukora ibara i Burundi muri 2015 yaka kugira ngo bacibwe imanza noneho abandi bakabagarida kandi nyine iyo urebye ugasanga nta kurundi butagize kugira ngo umwopozi wanyuragayo bahitaga bamutransfera i Kigali kugira ngo Kigali nayo ikore le meme geste ya ubwo rero buriya azageraho nawe avuge ibiri ku mutima we ku buryo yenda nawe ashobora kumubatiza kandi kazina on sait jamais ashobora kumushakira akazina kamubereye bi donc vu ibintu yabakoreye ibintu yabarunzemo ubwo rero ibijyanye na neva njyewe nta kintu namubwira kindi uretse ko mupelisenga avuga ati ni ukumushimira yihagarayeho kandi birumvikana mbona ko kwihagararaho kuriya byerekana ko arambiwe nawe arambiwe biriya bintu buriya hagati y'u Rwanda n'Uburundi harimo umunyotwe biragumana niba uriya mugabo wo mu Rwanda yarashatse guhiri ku butegetsi bwa Nkurunziza ni uko yari afite gatumwa abantu bambwiye bati bidukorere dushaka gufata u Burundi dore ko ufite na Nikeri noneho u Rwanda n'u Burundi na Congo tubihambire hamwe tubone uburyo tujye sikwata ubwo rero uriya agize ikimwaro kubera yuko misiyo bamuhaye kandi yimeje atayigezeho uzajye ukurikira kariya ga clip avuga ngo umuntu ngo akifungirana iyo yifungirana biramureba nibwo ngo wayobora abantu ute ibyo bintu ntabwo bimureba ibyo ni intangeranse ntabwo ufite uburenganzira bwo kwivanga mu gihugu cy'umuturanyi ngo ugiye kubaha amasomo y'ukuntu bagomba kwitwara ubwo rero urumva ko aho ngaho naho harimo ikintu cyo gushaka kwerekana supremacy ngo njyewe mfite uburyo ntegeka ngo kandi ndemewe nyamara abamwemeraga ni bande ni bariya abantu bagomba kuba baramutesheje umutwe kuko iyo baguhaye misiyo rimwe na rimwe ntukore atansiyo nta kimupfana wowe uri igikoresho cyabo iyo misiyo ikunaniye bagukuraho ibiganza aherutse kwivugira yuko ngo abantu 12 baramusuye b'abazungu ngo baramubwira ngo yavuyemo hanyuma ngo bakamushakira akazi hanyuma igihugu kigategekwa utroma yabateye utwatsi nyamara bari bagiye kumugira inama abantu uko ari 12 bagiye kumureba ni uko bari bafite umuntu ubatumye bigaragara ko mu by'ukuri bamurambiwe hari ahantu bakavuga bati twabigenza dute kugira ngo ahave tutamubrutalije nawe yabateye utwatsi urumva rero ko uriya Ndayineva aravuga ati bon ahanganye na Congo nanjye turahanganye paske yanyishyizemo kubera yuko abasirikare banjye bari muri Congo kandi baharanira ko igihugu cya Congo cyabohoka eh bien intambara iri hagati y'u Rwanda na Congo niyo ntambara iri hagati y'u Rwanda n'u Burundi ahasigaye ni ukureba aho biganisha bimwe nyine tugize tuvuga uvuga mu kanya iriya prekareberije ifite navuga eritaje mbi y'ububirigi kuko ni ibihugu bitatu birangwamo jenoside
yerekana ko ababiligi bahanyuze ntabwo bari bafite umutima mwiza umuco wo gushyira hari ahantu umubano nyawo hagati y'abaturage aho bagiye bakora ku buryo abantu bategekesha abandi ibintu bimwe bita ngo ni system indirect ubutegetsi bw'abazungu hagati yabo n'abirabura bagafata bamwe bakabategekesha abandi ngo ni umurage mubi none umurage mubi dore ibintu udukururiye ariko nanone tujye dushyira mu kuri umuntu waduhaye iriya kado ni Museveni niwe wadutekesheje urumva si byo byo waduhaye iriya kado ese ni kado nziza cyangwa se ni kado wampozonye simbizi ariko urebye mu by'ukuri aho kugira ngo dutere intambwe muri imyaka 30 ni ingahe ishize twasubiye inyuma h'imyaka 100 hari abakoma amashyi me igihe kirageze ko ibintu bisubira mu mwanya abongereza baravuga ngo enough is enough numva mu by'ukuri ababwirwa bagomba kumva bagasubiza inkota mu bwubatsi bakareka abantu bakabaho kimwe nibyo rwose nibyo reka tujye ku ngingo yacu ya nyuma ya kabiri ari nayo ya nyuma ntabwo twagera tutavuze ku baturanyi bandi repubulika ya demokarasi ya kongo bwana perezida Félix Antoine Tshisekedi aratowe ejo bundi azarahira nizeye ko ntawe byatunguye ahubwo se tumuhanze amaso ibyo yavuze azabikora cyane cyane dukurikije uko yavuze ati yewe ni mu ntore kiriya kibazo cya kigali kibuze kudutera ndabarimbura ndabarambura rwose mu gihugu cyacu bagenda murabona iyo promese azayikomeza azayubahiriza koko Bwana Emmanuel Nsenga yarakoze madamu Chantal ku kibazo cya perezida Faki ndi mu bantu nanjye bari bafite impungenge ategura amatora uti impungenge wari ufite izihe naheraga kuri situwasiyo yabaye mu rwanda aho bategeka Habyarimana kuzana amashyaka menshi kandi akarinjira no mu ntambara biriya bintu ni ibintu biba bikomeye cyane kuko ntushobora kurwana intambara ebyiri icyarimwe none niba mwibuka 90 bavuye i Labore nyine bababwiye ati ugende mutegure amashyaka menshi Habyarimana yari arabivuga amashyaka arabyuka amwe arabyuka andi aravuka amaze kugera hanze intero yari imwe bamuririmba umunsi ku munsi mbese za mbaraga yari afite z'ubutegetsi zirashira pe basigara ubona hari abantu bazamutse mu mashyaka bavuga kuri stade abantu bose bakakujya gukoma mu mashyi ubutegetsi bwa Habyarimana burahagara birimo n'ariya makosa byateye ariya makosa y'ubukeye intera hamwe n'ibiki byose kuyavuga ko ibyo kugira ngo amitirize abo baturage hagomba kuba hari milise iba igenda ibakanga naguciye mu ijambo kumenya icyo atari igitekerezo cye igitekerezo cyari bafite imigambi nyine yo gutera akaduruvayo vola ariko nyine n'umuperezida yagombaga kuba abibona ni ibintu byari kereri niba rero nagarukaga kuri Tshisekedi buriya nari mfite impungenge ngo yakose reba aramutera hirya hino najya mu matora bivuga ko azajya kwiyamamaza abadepite bamushyigikiye bakajya bakora za mitingi niba bakora mitingi hazaba vide abaturage bagiye usange infiltration uzi ushaka kumuvanaho zizakomera njye nari mfite impungenge ariko natangajwe n'ukuntu yabikomeje hanyuma ndetse akabikora nta nkunga yatse amahanga y'amafaranga biriya bintu byerekanye ko uriya mugabo igikorwa yakoze cyo guhangara Kagame akamushyira urutoki mu jisho akamutsindagira amubwira ati ibyago bya Kongo niwe akamuvuga mu izina arivuga rwose nta kwica hirya byarongeye byikuba kabiri atangiye ariya matora
icyavuyemo mwarakibonye ni turiya twayiregeretse twabaye ni ibintu bisanzwe ariko bakoze ku buryo amatora batangaza kuri televiziyo abantu bose bakurikira bikaba mu Rwanda mu Rwanda barwana no kwikorera ibikarito bajya kumena mu matuwarete buriya amatuwarete yahariya yose muri biriya hegereye i Kigali aba yarazibye bajya kumena hari umugore bigeze kubishinga none bamubwira ko azamugira umudepite agiye kubona abona umwanya we wahawe undi mugore nawe nzi cyane nuko yavuye yataye umutwe ati n'akazi ko kumena amajwi nakoze ati none dore banyuje umunyu ngibyo twegiseramo mu Rwanda mu gihe muri Congo babitangazaga imbona nkubone abantu bakurikira kugeza ahantu hashimishije basigaranye ziriya za sushe ku buryo bavuga ati baramutse bishe n'imashini twasubira inyuma tukazibara nduko ukabona ni ibintu byizwe bariya abanyekongo rwose hariya berekanye amatwite politiki ikomeye rero faki hariya ahubwo yatunguye isi niwe watunguye isi niwe watunguye isi abantu bose bavuga ko ayo matora adashoboka ibihugu bikomeye byatangiye kumwegera bivuga ngo tugufashe iki ariko bya bindi by'amayeri nyine bigira ngo bimugushemo abandi barimo kohereza abamunyuri inyuma abamunyuri inyuma akajya gushyigikira sezo poza ibyo byose byarabaye ariko mu by'ukuri avamo rwose yemye n'amajwi yayandi uvuga uti dore umuntu abonye 70 n'ibice bingahe mu gihe hari uwo waturanye ngo ubone 99 ku ijana kandi nabwo ari ibintu bakoze muri ayo mafisi uko navugaga ariko we ku buryo bugaragara 70 yarayabonye yewe numva rwose hariya uyu mugabo Antoine Tshisekedi yerekanye icyo twagombye kwemera nk'aho azagumana n'ijambo rye biriya bintu yavuze yari kuri za televiziyo ebyiri bamubaza noneho akavuga ati jyewe umunsi bariya wari umugabo ukunda kuvuga ngo bariya basogose ati baraje isasu rimwe ati jyewe nzagarukira i Kigali bukeye muri ibyo byo kubarura amajwi n'ibiki ubwo M23 nyine yerekana ko ngo bidashoboka iratera yica abantu ariko bibagirwa ko Tshisekedi icyo gihe yari perezida watowe atari yarahira ni ukuvuga ko ejo bundi ku itariki ya 20 kuri 21 ashobora kubyuka yateranyije kongere amashambure yombi y'abadepite n'abasenateri bugacye mu gitondo bya bindi yavuze akabikora wabonye ko bari baramubujije gukoresha drone bamatse ibihugu baramubujije ariko yakoresheje imwerekana uko ibintu bimeze ni ukuva ko azanasubira hariya yatangaga isomo abwira abanyakigali ababwira ati bya bindi yavuze ati nshobora guhagarara hano njyewe nkarasa i Kigali yarabivuze mu magambo ye yagira ngo abibereke kandi barabibonye ngira ngo intambara uko izagenda muri ino minsi igiye gukurikira yahinduye isura uko bagendaga baza bisuka basimbura abana bagenda bagapfira hariya bagomba kubitekerezaho kabiri kuko ntekereza ko batazarema abasirikare buri munsi uko bapfa kubasimbura bizagera bigorane kugeza ubwo uzabura abarwanyi ndetse ukabura n'ibikoresho biriya bihugu byerekana ejo bundi twari mu kiganiro na Kanyamibwa atubwira ukuntu biriya bikoresho baba bizwi neza bazi bati igihugu gitunze amabomba ameze gutya gitunze imodoka z'intambara zimeze gutya biba bizwi ku rwego mpuzamahanga kugeza ubu ngubu ntawari wavuga ko u Rwanda rwigeze rwiyaporovizina mu ntwaro ibyo barabizi i Kigali izindi aho zicucitse barazibona bari muri bakoresheje drone yabo hari ikintu kigaragara ko i Kigali barimo gukora effort yo kureka buriya bushotoranye
nicyo kintu twagombye kubabwira bakacyumva batacyumva tukavuga ko barimo kuroka imbaga yacu y'abanyarwanda mu rupfu ariko nabo batiretse cyane cyane aho ngaho hanyuma batiretse ari umuntu utekereza muzima ntabwo yagombye gukomeza iriya ntambara kuko nayo izamurangiza nkumva rero yenda umuntu yagarukira ahangaha kuko ibyo abibaza niba faca ibyo yavuze azabikomeza njye ndi mu bantu bemera ko azabikomeza kubera iki kubera ko hari indi mpamvu ikomeye ni uko aramutse atavanye igitero iriya midugararo igikereya za M23 M25 M30 aramutse atakivanye hashira imyaka ibiri wajya kubona ukabona rero biravutse nk'uko byavutse ntekereza ko agomba gutekereza kurushaho akavuga ati ifo kwera eradike mu gifaransa ni ukuvuga kuvanaho burundu hanyuma se mubwirwa n'iki ko mu rwanda bo badafite izo drone zishobora kujya kurasa kinshasa na he muribuka ko ejo bundi uriya muvugizi wungirije w'u rwanda bwana umuvugizi wungirije w'u rwanda yewe uriya siyo mukuru arinda harya niyo mukuru arinda rwose yigeze kuvuga rwose hari umunyamakuru yavugaga nyine bamubaza ati ko dufite drone zitwara amaraso babwirwa n'iki ko n'izindi tutazifite uriya se numva drone yakubwiye izo bafite iriya drone zitwara amaraso zigwa mu mirima zikuruka nk'ibinyugunyugu izo rero nizo bazi ko babwirwa ari drone we ntabwo ntiyagera kuri nivo yo kumva drone nka ziriya ziteye ubwoba ikindi mukuru arinda icyo abantu bagombye kwibaza icyo kibazo cya secret militaire wakabaye umuvugizi w'inshuro miliyoni ariko ntukigeraho mukuru arinda n'ubukuru arinda bwe bwose ashatse yatuza ntabwo ikibazo cy'ibikoresho secret militaire ntacyo azi ahubwo kujya kuri plateau akakivuga bigaragaza ko akahubwo akazi bari bakwiye kukamwambura kuko bigaragaza ko atazi avangavanga buriya bagombye kuba baramuhamagaye muri leta y'amajoro bakamaze ati uri umuvugizi w'izihe ngabo kiriya kibazo bakimbarira kuba ni icyo kibazo sinkijyamo kuko gifite ba nyiracyo shefu wa leta y'amajoro muzamuhe interiviyu yenda umuvugizi wa gisirikare muzamuhe interiviyu njyewe ntabwo kindeba kuko mu by'ukuri ntigishobora kumureba rero madamu Chantal izo drone yavugaga n'izo ngizo ziguruka n'ibinyugunyugu zaranashize hagati aho ngo zajyaga zivana amaraso ibyumba zikagera umuntu agafata moto n'imodoka akazitanga kuri CH yijyanye amaraso hari umukecuru babaje muri gare arabisobanura yavanyeyo yakuyemo akazina keza ngo basigaye bamwita ko ari mukuru arinda mukuru arinda wewe rwose birababaje cyane mukunda se wowe urabona faci reka tumwite faci faci beto kuko numva ari n'akazi keza barabyiyita rwose ku mugaragaro ni akazina rwose bamutangiye bamwita gisekeramwanza ariko yakinnye politiki yo hejuru ku buryo yerekanye n'iyo maturite afite njyewe mbabeshya nari ntangiye mvuga nimugire inama nari kuvuga ngo ayo matora abo yaretse ubanza urwara intambara kuko nari nzi ko bizaza akaduruvayo bazapfufuta ayo matora bagateramo nyine akaduruvayo gakabije nkubwa namubwira nti banza urwara intambara ariko uko yadisize yari yizeye afite n'abajyanama beza kuko ajya no kwiyamamaza ku mugaragaro rwose bidafifitse aratorwa amatora agenda aca mu mucyo naguciyemo utagera ku matora aca mu mucyo utavuze aho kantu wari uvuze ko kwiyamamaza ku mugaragaro yiyamamaje iruhande rw'u Rwanda abyibuka bazigoma nuko biriya bintu kandi bavuze ko ngo yagiye mu mazi nta nubwo yigeze afata indege ngo avuge ngo ndaza nikubite ku kibuga kigoma biriya bigaragaza kwiyizera akizera n'ingabo ze akizera na sisiteme y'ubunetsi bwe ihagije
biriya byashyizeho ikibazo ku ntuza ku hagati y'u Rwanda na Congo, wibaza ni rapport de force mu bunetsi muri service de renseignement. Mu by'ukuri uriya mugabo ukuntu yakoze urwo rugendo muri ziriya situation byerekanye ko yari yize, ni ukuvuga ko nari nguciye mu mbabare, nari nguciye mu ijambo. Ibyo rwose ako kantu ni kanwa kavuga, kuko byerekanye nyine yo ubwo icyo cyizere yifitiye afitiye n'abantu be, kandi mwabonye ko abakongomani siri twariya muri iruhande rwa Kivu nyine Bukavu, baravuga bati hari igihe byatinze amatora yatinze byatinze gufungura, bavuga ati nibagire vuba twese turashaka kujya gutora afashe, twese tujya gutora afashe. Ibyo byerekana ko barambiwe Kigali, barambiwe kariya gatsiko. Profesori Bakunda, mwabonye ko bazanye havutse n'iriya AFC Alliance Fleuve Congo. By the way, numvise bavuga ko wa wundi nanga ashobora kuba ubyarishwe cyangwa yarakomerekeje bikabije. Mwarabyumvise? Narabyumvise. Ariko wa mugani iyo ubohereje biriya bibombe hejuru bikamanuka, ntabwo ushobora kubona precision byahitanye bangahe bande, birashoboka. Ariko mu kanya mbonye yise wananga arimo kumubwira ati mwana wanjye rwose ibyo bintu bivemo ntacyo bimaze, wari umugabo mwiza wakoreye watumyeho abatransition pacifique, none ibyo nibikiri urimo bivemo rwose bishinguke wayafa. Ndagafite ndakaboherereza mukarebe. Hanyuma ngarutse kubifasha nyine hari akantu nabohereje ko kumwishura, niko ngiye guheraho. Abadamu di barimo kwihagira bakoresheje alcool, warakabonye? Bari kugira barimo kwihagira bakoresheje alcool, bakoresha ndumva liqueur. Narakabonye, nasega nabonye ngo ndagashaka. Ibyishimo bigera hariya ukiyuhagiza liqueur, urabona. Narumiwe. Hari n'ahantu iyo bihagira bakora yarahakoze ahantu ngo narishimye agiye kugwa hasi. Kwifurota intuza ako kantu nyine ku mubiri karuko, kubera umuperezida watowe kandi wizeye nespa. Niho ntangiriye, kubera yuko iyo ukina umupira ugatsinda ibyishimo aba ari byinshi. Uriya mugabo rero yakoze uko ashoboye kose mu ntambara, kuko biriya ni ibintu bari bateganyije bavuga bati mbese ukuntu babigejeje bakoze ku buryo baaplika ibyo bakoze kwa Habyarimana kugira ngo narabire amemushoni. Noneho rero ntabwo yabaye nka Habyarimana utaravuze ati ahantu nterewe ni hariya donc inapanome. Kandi nibyo twese twifuzaga yuko avuga ko u Rwanda rwatewe n'igihugu gituwe, ntabyavuze. Noneho uriya muhungu we non seulement yavuze ko watewe n'u Rwanda, ariko yavuze izina rya perezida w'u Rwanda ko ariwe wamuteye. Aho ngaho niho ushobora kuvuga uti ni deux versions usanga ku disons la plus gérable ni ya Tshisekedi, kuko yakubitiye ikinyoma ahakubuye nk'uko bariya abajournaliste bakunze kubivuga. Abigera neza, bamwe bakavuga ngo arimo gutinda ngo nakore defensive. Njye nkavuga nti ibyo ari byose ntacyo bimaze cyo kwihuta, kuko bariya bamutera bafite gahunda, ntibashobora guhagarara bamuhe ntuza repi, ifo ko bakomeza kugeza igihe bamunanirije nk'uko bari bananije Habyarimana. Ebyen we ntabwo yananiwe, yari afite n'abajyanama, kandi nyine yashoboye kwigira ku byabaye mu Rwanda, aragenda arabigera ari ekipa. Noneho aravuga ati ngewe nzakina uwa defensive,
igihe nikigera nzaka autorisation nanjye nije mu kibuga ku buryo bw'umugaragaro. Njye nkabona uriya muhungu rwose yabaye sage, yabaye patient. Sina predisa ko azaba azonura cyangwa atazonura ijambo rye, ariko antake umuntu w'umugabo la parole d'homme puis uko mbibona amaraso y'inzirakarengane arasakuza arakiriya de part et d'autre, abantu barapfuye kandi kiriya ni ikintu cya confirmation y'abandi bantu bapfuye. Bamwe mapping report yavuze barenga miliyoni esheshatu, noneho baza kubyemerera bariya bavuga bati miliyoni esheshatu ni ubusa tugiye gukomeza, donc urabona ubu barimo kuvuga ngo ni 12 na ubu rero nkavuga nti nubwo yaba ari sage umeze gute ashobora kugira akavuga ati nangida ndi umuntu kandi banyiciye abantu ya byose. Nafata urugero rw'umugabo witwaga Amin Dada, yarakubise muri Tanzania Nyerere ararakara avuga ati ntibishoboka, amwirataho ngo yaba ari umukobwa ngo yamurongoye. Urumva alors yavuze ati boje bita Umutoni yaragiye ishatse kumufata nyine, undi ahita yirukanka ajya mu cyarabu arabura. Voilà. Ubu rero uriya nawe yategereje autorisation, ntabwo yibagiwe ko kuva imyaka 30 yose igihugu cye bahinze isayo kugeza kuri uyu munsi. Rero niba ashaka kurandura ntuza icyo bita vermine cyangwa ukuntu bita ngo la gangrene kuyistiripa kuyirandura karema ikavamo kugira ngo ibihugu byongere bibane, dore ko yivuye yuko hambere u Rwanda na Congo babanaga rwose muri symbiose humaine nziza, complementarité nta kibazo. Ati nabonaga abanyarwanda hano i Kinshasa partout nta kibazo kizi cyaba. Ati rero aho bigeze ndarambiwe, asigaye nshobora kurangiza iki kibazo, cyane ko nanone yavuze ati ikibazo ntabwo ari abanyarwanda, ikibazo n'uriya mugabo akamuvuga izina. Ni ukuvuga yuko yamenye ibyo ari byo, azi ibyo ari byo, azi umuntu ashobora kumuha amahoro ntako atagize ubwo yamubemberezaga bakamwita ngo umugabo amwisanga ngo ni Kisekere maze ndamuzi beto ndashaka kuvuga hano bamuhe kari akazina akamwita Kisekere maze kubera yuko yamubonye bafatanye agatoki mu kandi bicaye sinakubwira ibintu biryoshye. Amwita Kisekere mwanzi kubera yuko yamuhaye uruhusa rwo kujya kwica Mudacumura Silvestre, ubundi MPS souverain ntikora ibyo bintu. Nta muntu ushobora kumbwira ngo mpa uburenganzira nzo kwica abantu banturutse cyangwa se babahungiye aho ngaho ngiye nguhe autorisation a silver. Njye nkabwira ko ako kazina kamu sarakuri kamu mumye mu gahanga. Kubera iki? Kubera guhubuka kutabanza gutekereza no kureba ngo avuge ati uyu muntu ko arimo kubanza arimo kunshuka. Kagize igihe cyako, ariko aho yibumburiye akerekana yuko yibeshye, yakoze ibitangaza kandi yashyize igihugu cye kuri esheri nziza. Ibyo byo nigishaga cyangwa se iyo nigisha abana abayuniversite nigisha ikintu bita international relations and geopolitics of in Africa contemporary Africa. Noneho iyo mbigisha rero ni hari ubwo haba harimo nk'abanyafurika cyangwa se abanyekongo rero nkababwira nti ya repubulika bise ngo ni repubulika demokratike du Congo, cyane cyane a repubulika do Kabila kwa cyangwa n'ubu ngubu
nta rindi jambo buriya rishobora kuba ryasimbura demokarasi, bagaseka baba abazungu baba abirabura, noneho bagasanga kuku hari ahantu byakwamiye. None ndabona atangiye gusa nk'aho mbese aho hantu ahavura arahazuye ahashyize umucyo. Rumu demokarasi ibonye ntuza ntuza inshingano yari ikwiye, uburyo mbese ishobora kuba defandi hari ahantu. Ntabwo njye pour donner un peu de sourire à ces étudiants, ndashobora no kuvuga nti mushakire le contraire ya demokarasi, hanyuma mwiyandikiye muze kumbwira publiquement, muze kumbwira ce que vous en pensez, icyo mutekereza. Bon, bon, une façon yo kwanga mbasimire bivuga. Ubu rero yerekanye neza yuko rya zina rya République démocratique du Congo noneho rifite ishingiro. Ni bibiri urugero Museveni, ni bibiri urugero Kagame. Uko Tanzania yo iri imbere de très loin. Urumva n'u Burundi d'ailleurs, Burundi nabwo sapa. Hari ka demokarasi. Voilà, donc on a pris une Tshisekedi kera abanyekongo kunze kuvuga ngo oye. Donc Tshisekedi yaragitsinze, nakomereza aho ngaho. Imana imurinde, murakoze. Imana imurinde, Imana imurinde. Ariko njye nakunya nkababwira nti mukomeze mucane ku maso, mwongere muyacane, kandi mukomeze mube vigilant. Siko nabwirira mu vigilant, kubera ko buriya Kigali iratekereza ko bamaze gutsinda amatora, bagiye gufeta, bagiye kudagadura, bagiye batazongera kwita ku kiriya kibazo, noneho abandi batangire biyemfiritire nanone kurusha. Puisque nari numvise ko niba ari byo atari byo, ko abari aba M23 bariho noneho aho uduce bari barimo bariho barashyisha intwaro bakajya mu baturage bakajya muri za famiye kwigira abaturage nyine, bavuga bati mu minsi mike bazatangira babahe n'imihoro, batangire bati mutema Abatutsi. Niba ufite na mwene ari n'umubyeyi wawe n'icyo umuteme n'umwana cyo bateme kugira babibature, tugomba kujya gutabara muri Congo. Hariho barakora jenoside Abatutsi. Ubwo Bwana Emmanuel Senga dusoza, wagira icyo ubivugaho? Byaba ari byo byatari byatukwa n'isenariyo ishoboka, kari agatsiko kaza amayeri menshi, n'ubwo hasigaye yose abapfana, urabivugaho iki? Byashoboka kandi abanyekongo baba biteguye babitekereza nabo, cyangwa twe gusa twaciye mu bibazo mu karengane gakabije tubyibaza, wenda bo bavuga bati ntabwo ni iby'Abanyarwanda, ariko ndumva ba nabo barakangutse bararebye ibyo kariya gatsiko bishaka kubakorera. Ramu ni ryawe. Ya urakoze, urakoze. Hari agace nyine tutavuzeho kandi na mwigeze kuvuga mwihitira ka Alliance Fleuve Congo. Ntabwo abantu benshi babimenyere kuko ni ibintu byahise vuba, ndetse nkeka ko bizanarangira vuba kubera ko impamvu yari ibizanye isa nk'aho yabapfubanye, ariko akaba ari ubundi buryo bushyashya abategetsi b'i Kigali bari bahimbye kugira ngo ni nk'uko wafata ikintu ukagisimbuza ikindi bijya gusa, ariko uzi neza ko cya kindi cya mbere ukivanyeho. Ni ukuvuga ko M23 bahoraga babatongera, bavuga ati ni ubuhe buryo twayivanaho tugasimbuza ikindi kintu, ariko nanone ikaba ari ya M23. Ni kiriya rero Alliance Fleuve Congo, noneho bacyambika n'imyenda y'abayobozi bayo ngo bitwa abanyekongo gusa, abo ni ba Corneille Nanga, n'uriya Bisimwa umushi, abandi bagasa nk'aho bireba kure. Kandi twebwe tuzi neza ko ayo ni amazina, ariko abarwanyi bayoborwa na politiki ni ba makenga, ariko byose bikaba bituruka i Kigali.
icyo kintu baragikoresheje ariko mu by'ukuri nta kintu gishyashya bahimbye kubera ko ziriya za ari yaba LCD goma n'izindi za LCD zakurikiyeho bakurikije uturere yari irimo ari CNDP ya Laurent Nkundabatware ibyo byose byacuzwe kuri buriya buryo donc bagakora ikintu none bakagira bakagitamika abo banyekongo ariko utanga amategeko niwe wabishinze kabarebe niwe utanga amategeko ibigomba gukorwa kwica abaturage niwe niwe ubibabwira ngo bajye kubikora ugasanga abo ngabo ni abagaragara barangiza bakanabera imina mu by'ukuri bakabera imina urabona Ntaganda Bosco afungirahe Nkundabatware afungiye ku Gisenyi abandi barapfuye iri so agenda arikurikiye ku buryo bw'umwihariko kuko sinibuka ni muri abanza ari muri 2004 hari umudepite europeyan izina rye naryibagiwe n'umudamu we baje sinzi ibintu bari bazaniye LCD LCD goma noneho Biruta icyo gihe yari perezida w'inteko ishinga amategeko abwira Mitali uwungura aho kurya umubirigi Mitali Prote amuha misiyo yo kugira ngo azajyane abo badepite uko umugabo n'umugore umugabo niwe wari umudepite ariko n'uwo yari yazanye n'umugore we bo arambwira ati nawe mugomba kujyana turagenda twambuka igoma umunsi wa mbere bo twabonanye n'abo bantu zo bose ba Pierre Ndekane bandi bose bari baje noneho bategura nyine ubwo Mitali ko umuntu wari umunyapolitike njyewe nene njye kumwakira igatuna yari yavuye muri Uganda njya kumwakira igatuna muzana i Kigali byari mu kazi kanjye noneho mu kumujyana rero goma baderega Mitali ubu nawe azakurikira iki kiganiro azabyibuka noneho turagenda byari ibintu mu by'ukuri biturenze byari ibintu biturenze uko uwo mudepite yaje kuko ndibuka hari aho bamuhaye ijambo noneho abumvisha ko ngo Union Européenne izabafasha izafasha iriya LCD ubwo twebwe aribyo inama yabo ntongeye kujyamo ubwo noneho tubaye aho ngaho twagombaga bukeye kubavana i Goma tukabajyana ku Kibuye ariko tunyuze mu mazi donc urumva bagira ngo berekane nyine ko bafite une flotte navale ibintu nk'ibyo ngibyo turabajyana tubagezayo ubwo noneho tubasubiza i Kigali ngo akazi kanjye mu by'ukuri kari ka uburyo bagiye kuvugana na Biruta wari perezida icyo gihe simbizi sinabigiyemo ariko akazi kanjye kari kubajyana aho ngaho niho rero naje kubona ko biriya bintu bakereyaga ababaga babiri inyuma byabaga ari FPR bashakaga n'abandi bantu kugira ngo mbese bahinduke ikintu cya ecran de fume cyo kubahuma amaso babereka ko ibintu byabo byateye imbere byagize gutyo ni nk'uyu rero Colonel Nanga nawe uyu avuye ahantu hari hasusurutse ahantu yabaye umugabo yaratoresheje ariya matora akanyuramo avuye mu bukire buriya bavuga ko afite imirima za konsesiyo acukuramo izi za koruta ariko ngo yaburanaga ko bazimwambuye ariko niba barazimwambuye ntabwo bazimwambuye zose none baramuzanye kugira ngo bamukoreshe none Kagame abone ukuntu avamo nyine urumva wagira ngo ibyabaye kuri bariya bakoresheje nta somo ryabahaye nabo kuba bavuga ngo ubu yakomeretse n'ibiki ntabwo ugiye byantangaza kandi adanakomereka nawe bazamushyiraho bashyize ba Nkundabatware ni ibintu byoroshye cyane azi neza ko igihe cye bamugeneye nikirangira
zamushyira mu mwanya wa ngunda batware cyangwa se naganda biroroshye cyane. Ako ni akantu nashaka kuvuga ko iyi AFC yabo itazamara igihe nubwo cyari kiremye kwari kugira ngo bayobye amarari, ariko ntabwo izamara igihe rwose, ibyo ntibishoboka, nta nubwo izigera ikora rwose. Ikitatuma idakora ni uko M23 ibyo ari byose baca inama yo kurahira batangiye kuyobora ingabo kuri furo na Sadek, M23 bazayishyira ku ruhande. Hanyuma rero ubungubu wambaza uti wasoza gute? Gusoza navuga wavuga se ikibazo nabaje nabo ni ukuvuga se bazatinyuka kujya kurasa bivanze n'abaturage. Okay, ni ikibazo cyiza cyane, ni ikibazo cyiza cyane, ariko icyo tugomba kumenya ni uko abaturage bahari burya abaturage babaye mu ntambara barayimenyera. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, hariya serivisi de renseignement buriya zihafite abantu benshi cyane, kandi abaturage baraziranye hagati ya, kuko urabona abanyekongo baba muri kominote kenshi na kenshi, bafite utuntu tubahuza, ubwoko bukagenda kubera nk'ururimi bavuga, kubera ibisanira, niko batuyemo muri iri isi ya Kongo. Biraruhije kugira ngo umuntu uturutse hanze abamenereme, biraruhije. Ibyo rero bazabikoresha kugira ngo birinde abanyekongo uzi ko bavugira aho ngaho ntabwo bagira aya mayeri yacu yo guhishahisha. Ubutegetsi nibabwira bati mutubwire utari uwanyu, bazamwerekana uwo mwanya, bazamwerekana cyane cyane ko ubutegetsi buzaba bubegereye, atari nka bya bindi byo mu Rwanda wakoraga ikintu dema ikazi ikakurigisa nimugoroba. Abategetsi bazaba babegereye bashaka ukuri. Rero abaturage aba bitwa ngo M23 ishaka kwivanga n'abaturage, ahubwo bizaba biboroheye cyane, bazayifata idafite n'intwaro, bazabaturagura. Ibyo njye numva ni ibintu umuntu atagomba no kwibaza, kuko abo baturage bashaka kumeneramo ni abaturage bari sude kuva imyaka n'imyaka, basabana igikatsi niba bihaba bagira gute. Ni abaturage bazi babayeho ku buryo bwabo, umuntu kuzana umuntu wo hanze ntabwo bishoboka. Ikindi cya kabiri, ese abo bazajya kwivangayo, ko tuvuga ko M23 abanyarwanda ari abasirikare ba RDF, uzajya kubona ubu n'umunyarwanda uzajya kuba muri Congo aha muri iyo myaka, mbere na mbere bazamudekuvura, kandi nawe azibaza icyo akora aho ngaho. Ntabwo bizashoboka, niba bitazashoboka, bitazashoboka. Oya, urakoze bwana. Hari akantu ushaka gukosora gato, wenda na information ukunze kubivuga nubwa kabiri bivuze, uriya ntaganda ntabwo akira ari buruseli, hari ntibafungiye abe transfer. Iyo bari transfer urumva ntiwumva se, ntabwo twari tubizi twe, afungiye buruseli. Wewe okay, namuhaye promotion se ngo cyane. Nube yagiye kurangiza igihano gihariya, niba ari imyaka 30 bamuhaye. Donc sinzi ukuntu biyarangiye bamutransfera hariya, ngira ngo kugira ngo batange umwanya aho abandi barimo kugenda bahajyana, wasanga n'abandi bamusanze bamana ko bagiye aho yari ariko bazajya aho yari. Ega, ikibazo cyoroshye ni uko twebwe dutinya ni uko i Buruseli bazajya buryo ukabona baramugabanyirije, nicyo kibazo gusa kigoranye. Ariko ubundi nawe ngewe numva imyaka yose yafungwa, niyo yakora kimwe cya kabiri cyayo azaba yumvise, yego yishe abantu ntabwo azabazura, ariko nibura umutima we ahari urakora, ubwonko bwe urakora cyane, azavuga ati biriya bintu nishoyemo byari iki. Abantu bagiye babikosora gutyo, nicyo dusaba n'ubungubu abanyarwanda baramutse bavuga tuganire ikibazo cyayo, abantu bakoze ibyaha gute, ibihano wabaha byagenda bigabanuka. Ubu se wizeye ko koko yihana yako yaba arogereta? Nta kuntu atarogereta. Ega buriya none se yavanyemo iki? Yavanyemo iki? Bafite icyo barwanira hose ikihe se? Barekaniza
Abet hari kibazo nuvuga ko hari ntuza piramide hari bagashaka bake Yego. bafite abasutretant n'abasutretant bakagira abasutretant Voilà. bikagenda gutyo mbese bakoramo za dividende zabo puis abandi abahanya les petits sous-traitants pas les petits sous-traités bagapfa comme ça voilà quoi hein Bon, ku rwego rwa Ntaganda buriya nubwo bagiraga nka za minore biba zizakota abanyereza ariko Kigali yabaga bafiteho ijisho ku buryo yajyaga iboopoza bakarasana bajya kuvanaho Ntaganda bamwopojeho banza niba ari makenga niba ari intuza kugira ngo barasane hagati yabo urumva ubu iyo bigenze gutyo ntabwo wizeye lorandoma hari bya bindi yatekerezaga muri shimera avuga ati nzaba ndi umukungu nzaba ndi miliyarideri agira akibaza ati ubu miliyarideri ngomba kubukesha Kagame niwe uzabuma igihe cyose azajya gucya agafunga igikumwe bakambanaho niko ntekereza ko yagombye gutekereza kuko aba n'ibintu erega burya ibintu wakoreye mu by'ukuri mu nzira nyazo nibyo uvuga uti ibi ngibi bizaramba kandi bintera n'ishema ariko ibintu wavanye mu maraso y'abantu wahutaje abantu wigize akamana kandi uzi neza ko hari ikindi kimana kiri hejuru yawe ntabwo bishobora kugushimisha ariko mujye mwibuka ko kereka nyine ari utwo dusutureta two hasi niki ariko abafite iyo ideoloji abafite iyo cyo kugira ngo bakore ya pirima ko ntabwo ari ubukire batanga n'amaraso yabo n'ayabo kugira ngo bagere kuri ibyo ngibyo erega bo nibyo hari abantu bafite ideoloji ariko ideoloji ijyana na za intere ijyana n'icyo bazavanamo icyo bazavanamo ni ukugera kuri iyo objective yabo ariko se wowe ubaze reba duhere kuri kariya kongo twavugagaho bamaze umwaka barwanira ahantu hamwe ntibatere intambwe kandi uko badatera intambwe niko drone noneho zirimo kubamenagura urumva iya mpire izabaho gute bambe barayitekereje mu bitekerezo byabo ariko se realization yayo ni iyihe bajya gufata bajya kuvanaho mu buto agiye birukanka 96 twumva ngo bamuvanyeho buke ariko abangaba bamaze umwaka ahubwo bambura aho bahagaze bahamburwa na wazalendo ingabo zitari zatangira kurwana ubwo se ntibifite icyo bibabwira kubera ko buriya nubwo wenda tuba tudahari hari amahane za disikisiyo ziba muri abo bohereza n'abari kuri tera barekarama ibikoresho n'ibiki byose ntekereza ko bitari ibintu eze ngo uvuge uti kandi agasuzugo ka bene wacu nabo ko turakazi wo mu rwanda buriya barabakerensa kugeza ubwo uzabona ngone hariho n'uzifuza ko drone yamugwa hejuru akigenda senga hariya ikibazo cy'iwacu ni ikibazo gishingiye ku kinyoma ikinyoma n'ubujiji n'ubujiji urumva ikindi iyo wihaye kwemera ibintu ugasa nkaho wigize patro w'ibintu utametiriza bitari iwawe bitari ibyawe ukihagararaho ukabeshya ugatanga ibyo udafite burya hari umuntu umeze kubwira ko buriya nyine ni yo mpamvu n'aba ariyo akorera baramureba akavuga ati nyagasa ntabwo tujye tubona eni diyosi noneho urabona ukagira ibintu bya mirenge uprometa abantu kandi bitari ku butaka bwawe ubundi ntushobora kwemera umuntu inka udafite n'intama nta n'intama
Urumvaze noneho rero hari ikintu batwigishije batubwira yuko iyo ibintu byose ari ponde ku kinyoma nanone urekota esheke uko byenda kuza Absolument. babyita Rwose. kubeshya kwirarira kugira ngo uti ikintu cya honesti cya honesti nta kibaho donc how can I say ntuzale kuvuga uti ijambo ryanjye je dois l'honorer ngomba kuryonora kuko ndi sincere noneho wowe ukajya hariya ugiye kubaka uruganda rwa transformation ya zahabu ya coltan nayo produit za uvuga ngo uzajya kuyiba se utaho kujya kwibuka rwa transform kujya ibyo ni iki uturagana hehe mwumvire namwe kwashu Gukora proje yo kwiba rwose ikaba ari proje ikuri imbere. Neza kwibakira n'Abanyarwanda twari kumushyigikira. Ntabwo twari kumushyigikira, twari ku n'impamvu y'Imana ntabwo twagombye kumushyigikira kuko yaba dusize icyasha gikomeye cyane. Nabari abarabu bose yabanyagije muko ari we umugenga w'ibintu bya hariya hose ejo muri sekedi yavuze ati mwari muzi n'ibindi ati umuhungu ni bamaze kunuma hariya Hariya muri Silicon Valley ya hano ibyo California. bintu ni ibiki koko ati kandi ntabwo kiriya gihugu giproduce n'akantu kuzaguza kazabu cyangwa kakora ebyen ifoze Ahubwo urabivuze nibuka Arumi uyu munyamakuru Mubende niba ari Mubenga Jean Claude yavuze mu gitondo ngo yari yatanze ikiganiro kere yakise ngo FPR iragira gutera mu Gifaransa noneho aza kuvugamo ko ati bariya abantu bamaze imyaka 30 tuba twiba ubutunzi bwacu atuzi ko batatwaraga koruta yonyine batwaraga n'igitaka ngo abantu nibaza kuverifiya bazabereka igitaka ngo nguko ni iki byara koruta nasezerewe no kukubitaho barashoboye ivure utwara n'igitaka igitaka baratwara we me ibyo nabibonye ejo bundi kuri muri mu gihugu cya Togo aho Abashinwa bakubise umutwe wa kabutindi baragenda amfeti ibihugu byacu bya Afurika biteye isoni kubona abantu baza ngo mukumvikane ukuntu bazajya bagura zahabu y'iwawe ariko ubundi bagacomekaho impombo noneho bagacomekaho n'amazi bikajya bigenda bigwa mu bwato buhagaze mu nyanja do bagapompa igitaka n'ubutare bikagendera icyarimwe hari umuminisitiri wa turisme yarimo gusobanura avuga ati ibintu ati njyewe ati tugira isoni iyo tubibonye ati ariko ntabwo twabivuga ati ba perezida bacu ati iriya famiye ya Bongo yatumara ariko ukumva ukuntu igihugu kijyana n'ubutaka bw'ikindi Abashinwa bagenda bagomba kuba bagenda bakabutera ahantu nta kintu basiga baciyemo izo mpombo zimanuka ngo sike abari amato yavuga ati amato yirwa agenda akarara agenda sans discontinuer urumva igitaka batwara ibyo rero nkeka ko Kagame agomba kuba yarabibonye nawe agategeka ko azajya bamuzana igitaka cyo muri Kongo wenda avuga ko atemo na zahabu izameramo izina zahabu bayibangura cyangwa bayitera simbizi Bigomba kuyikura mu gitaka nibaza n'igitaka izakura sinami twigeze gutera amamera kera tukiri abana hari umwana twanganaga turi abana iyo imari sizayibagirwa noneho tukavuga tuti kugira ngo amasaka yihuta kuri vuba vuba wazana ayakuze bakanayini nuko akajya twatwaye ibitebo nyine tugenda tujomba ngo azakura ababyeyi baradukubise bavuga ati mwabikora imwe twavunitse amasaka yacu tuyahinga tuyatema tugira gute none nayo twe muyavanze n'igitaka ntabwo ushobora kuyabona rero kuko igitaka byagiye biripfaga n'ushobora kuvanamo isaka yarumwambuye yuko effectivement hari bagomba kuba barubatse agakorine
karimo ibitaka bagenda kuvoma nyine hirya no hino aho ngaho mu baturanyi bagashyira aho ngaho nyine bakuzuza bagakora akamotiture bashobora no guteraho ibyatsi bikamera cyangwa urumva ahantu abantu bagera u Rwanda ntirwagendesheje kuko Nome, muri nome, imajina urumva, pa, je sais pas moi, bite isoni, biteye isoni rwose bite isoni, isoni bite isoni, iyo bari barashyizemo n'abantu bose ko u Rwanda ko Kagame ari visionnaire ari nta wundi umushyikira hari umudage uherutse kumbwira vuba aha ngo rwose ngo Kagame ngo ni visionnaire twese turabizi muri Afurika rwose yafashe igihugu arakizamura yarubatse imihanda yagize gute rwose ni ndamureba ubundi ndiyamporta nkamufatera indi nkabona igihugu ko mwarushoboye kuvuga umuntu yatekera umwana ntuge ntiwiransenye ku birwa ukazana ibyo bintu bashyize bya pibiliste bashyize bagura pibiliste kugira ngo baba bakora za roho ibyo babahuge neza ntibyo ni iki ariko nari karimye ndamubwira nti ndamwumva ndamubwira nti ntiyumva ariko bigeze na Hitler yari umugabo visionnaire ubu yaratukuye Isso tudo. gusa tuko kuko namubwiye kurema nikarwa yari visionnaire nawe yubatse imihanda yatukariya za ampuwa agira gute Amenye no gukaranga abantu mu abagaze agira gute utere umu visionnaire. yari umuvisionnaire Waramwishe. Umudage waramwishe rwose. Ariko burya njye nabonye yenda nkansenga we uri mu bihugu byaba bw'icyongereza abona ndumva ishobora kuzamara nk'utumezi ukwezi dutatu kuva ngo nige je pense kubeshya mu cyongereza bigomba kuba byoroha cyane kubwira umuntu mu cyongereza bigomba kuba byoroha Zimbizi ukamafiringi Zimbizi yo kuritura sinari nayigira donc na sinamenye byashoboka wenda wa mugani byashoboka byashoboka kubingakompara za kuritura zombi ya c'est possible Niko koma abantu bakubwira bakagucurika bakakubeshya ibintu uri mwene madamu noneho ukemera ibyo bakubwiye ntunagerageze kuvuga uti me esiko nta kindi kintu alternative ubwo nari ndi hariya muri Afurika weste nasanze kariya karere barakayogoje n'ikindi binyoma ngo ni visionnaire ngo tugomba kujya kumwigiraho ngo ni terrible ahubwo bari barakeye na za asosiyasiyo z'urubyiruko ngo zitwa Kagame nyine byari bitangiye gufata inotre tournure ku buryo ankeka ko ibi abantu barimo kubona ni intambara muri Congo bizatuma babisubiza inyuma bagatekereza ukundi bari bose guhera muri Senegal ukazamanuka hariya kuri uriya mugabo yasita uriya Talo byari biteye ubwoba cyari biteye ubwoba ntabwo numva ukuntu ikintu cyo kuba honnete kidashobora kukuanima umuntu wese ushaka nubwo waba ushaka no gukira ariko ushobora gukira muri honnete ntabwo ushobora gukira ari uko ubirinze umuntu narumiwe za pratike za bariya abantu kuko maze kumenya ko abategetsi bakomeye cyane babajyana donc babemerera ibintu bamara kubemerera ibintu bakabashyira mu byumba bagashyiramo kamera bakageramo n'uturatwa kazi noneho byarangira bakabwira bati bo bara n'ubu utari gukoze ibyo watubwiye do ngomba kubigeza bigenda gute ejo bundi hari radiyo yabivuze igihugu yajunde kuri radiyo hari umuntu wose simuvuga kubera ko ariko ni public yavuze ngo arashaka ko abakobwa b'u Rwanda ngo bazafata ibihugu byose
ngo nibura ngo bakajya bohereza bakabyarana n'abakomeye baho noneho ngo icyo gihe u Rwanda ruzaba rushobora gufata ibyo bihugu byose narabyumvise ngo bavuga ngo urumva ngo tugize nka vice perezida wa Nigeria. Yes, ni kuri radio iriya bayi TV One mu Rwanda tugize biteye isoni kubona umuntu ajya kwinigwa gutekereza gutyo tekereza gusa ngo twohereze abakobwa bagiye kujya nk'uko abakobwa babahinduze dizobuje zijye kugura puissance urumva c'est bien très malheureux iyo urebye umukobwa ni umwana w'igihugu ntabwo bamuvarurira akazamuka kandi nibyo baba baririmba ariko ahubwo bamugize enobuje yo kujya kunyunyuza abandi rero nimuhaguruke turwanire igihugu cyacu tubisubize Valeri nya Valeri Valeri zikwiye igihugu cyigenga iyo ni conclusion nziza akazi Banyarwanda mwese muhagurukire kurwanya amabi kariya gatsiko katuzaniye ni agatsiko gatoya ariko sinzi igituma tutagakuraho ukabeho ariko ni uko kari gashyigikiwe n'abambatsi ibihugu naho ubundi nabo batangiye kubarekura rero twese hamwe tubasezere tubatumure baveho burundu dusoza bana akunikicaro ijambo rimwe gusa hanyuma na Bwana Senga Emmanuel dusoza ikiganiro murakoze ijambo rimwe ni uko nakwifuza yuko kariya karere kagira amahoro kakagira umutuzo niko nakwifuza yuko kugira ngo kabe imbere nk'uko Tshisekedi yabivuze agomba kurandurana imizi nyirabayazana w'intambara z'urudacaza hariya mbese muri make nkavuga ko hari ahantu twarabyirukiye twarahabaye nibuka kera ndi umunyeshuri nigaga mu Bubiligi abantu bose bigaga mu Bubiligi ndiho navuga kuko niho nzi nari nzi nabigaga hano mu Faransa iyo barangizaga bose baratanga baragendaga rwose bafite piyeri bavuga ati ngiye mu gihugu cyanjye kandi bakagenda bishimye bavuga bati ngiye kukizamuka none abubu urabona abategetsi barimo gusohora abadamu babo n'abana babo kuki bafite igihugu batsindiye bisha kuya barangiza bakagisohokamo bakagenda bakaza kwaka za ziri politiki mu bihugu byo hanze kandi bafite intuza icyo bitaga ngo ni Kanani yabo ibyo ni ibiki naho hantu tugomba kwibaza none uvuga ko hari ahantu nta mutekano uhari kandi abatahashyira umutekano ni bariya bahabuhuje kandi hatari habushye ntabwo hari habushye bo bakaba ngo barahabuhuje kandi rero bahabuha naho ngaho ikibazo giherereye tugomba no gukora ku buryo umuturage wese avuga ati cya gihugu cyanjye cyari cyafashwe n'abantu bakiboshye babandi bita ngo ni abavantara badafite intere yo kucyubaka kuko bageze mu Rwanda nibuka ahantu nigishaga mu ishuri ry'i Kigali barakugendeye za mashini zose zari zihari baraterura bajyana i Bugande ubwo ushobora gukunda igihugu cyawe ukajya gusahura ibintu usanze ahantu deja insitare aho utavuze uti ngiye kugira ngo turaho buzane n'ibindi bishyireho ntibishoboka noneho rero kuki nta rukundo bigeze bagira igihugu niyo mpamvu babita ko ari abantara nta nubwo bafite ikintu bavuga ko bafite l'esprit patriotique ntabwo bafite ikintu bavuga ko bakunda iyi nation kandi nation ni igihugu cyabavukiyemo warerewemo ababyeyi bavukiyemo n'igihugu cyabo ni hakurya y'umupaka abenshi birumvikana donc abanyarwanda bagomba kwibohora baraboshywe ahasigaye abagihumeka nibakora uko bashoboye kose kugira ngo bagaruze gakondo ntabwo nabivuganye hano Emmanuel Senga usoza ya nsoze navuga ko mbere na mbere iki kiganiro
turangije ni ikiganiro gifite amasomo menshi. Ibyo twavuze byose bifite aho bifata, kandi uramutse ucyumvise nawe ukwishakiraho n'icyuzuzo, waba ufite ikibazo ukazakitugezaho, twazageraho mu kiganiro gikurikira gitaha. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, mugenzi wanjye Profesori Bakunda Icyicaro abwiye abategetsi n'agace gato yabwiye abaturage, abaturage hari ubwo bibeshya ko bafite ngo ibintu byabaziritse ngo bafite ubwoba, igihe ubungubu cyari kije ngo ubwo bwoba busezerere. Ntabwo tubabwira ngo bajye kurwana n'ubutegetsi, turababwira ariko bavuge umunwa wawe ukoreshe, bavuge ibitagenda, berekane aho kugira ngo bagutunge mikoro urebe hasi, cyangwa se uvuge ngo ntabwo ngo ntibikureba urebe ku ruhande. Nibatinye kuvuga ibintu uko bimeze, nibavuga ari benshi, nibavuga ari benshi, nawe abategetsi barimo kubahemukira bazagira ubwoba, bazahere ku kuvuga, ibindi byose bizakurikirana. Umuntu arangiza yavuga ko turizera neza ko nubwo abantu bakeka ko biruhije, Magayane yaravuze ati buriya butegetsi ntawe uzabona igihe bwaviriyeho. Ngira ngo ntabwo biruhije kubibona, kuko Perezida Tshisekedi avuze ati ni wowe utera igihugu cyanjye, mwabonye ko uriya mugabo yashize ivuga uko yajyaga akangata, byararangiye kugeza n'ubwo atakibasha kujya mu nama zirimo Tshisekedi. Inshuro imwe gusa, usibye ko Tshisekedi yakoze afite ubunararibonye mu gutoteza inama zose yagendaga akamuvuga, ariko byatanze icyo twita efe, byakoze ikintu cy'ingirakamaro. N'abaturage rero nibakurikize urwo rugero rwo kuvuga werekana ibitagenda. Niba gitifu wawe aza akakurandura imyaka nk'uko ejobundi nabibonaga, muterane mwebwe abaturage icumi mwebwe muti gitifu urakosa, nimwebwe muti urakosa, sinzi ko azaza ngo abafunge mwese, muhere aho ngaho. Nibikunda nibidakunda, cyangwa muteganye no kuba mwahagarika akazi mukajya mu muhanda, ntibazabarasa mwese. Ariko igihe kirageze kugira ngo mumenye ko igihugu ari icyanyu, ntabwo mwaremewe kuba abaturage b'ingwiza murongo mu gihugu cyanyu. Icyo kintu mucyumve, muravuga muti mwebwe mubivuga muri hanze, ntabwo muzi ko twebwe tuba tubana n'izo ntare. Ngira ngo mwumvise ko baza no kwica abantu hanze, ariko ntabwo dutenyije kuvuga tugaragara, ntabwo tujya kwihisha. Iba byonyine yemeraga ko abantu baza mu Rwanda batabarashe ngo babafunge, ubu twajya tuza tukaragana tukagerayo rimwe, aya magambo tuvugira aha ngaha tukavuga tubareba, kuko twebwe mu mutwe yacu hari ibintu byinshi byahindutse, ubishaka utanabishaka. Ibihugu byateye imbere, hari ikintu cyitwa demokarasi, cyo barakizi, iturimo ku buryo nkeka ko byagombye kugira akamaro Abanyarwanda, abavandimwe bacu. Ndangiza rwose burundu avuga ni akazi kari imbere ni akacu, abakagaza bagira ngo bakomeze babarimireho ibisinde, nimuhaguruka nimubabwire, ntimujye kurwana yenda kuko byaba ari bibi, ariko mubabwire. Ntekereza ko nimubikora hari ibintu byinshi bizahinduka, kandi tuzafatanya, ntabwo tuzaba turi kure yanyu, tuzafatanya. Aba rero nagira ngo nsoze mbabwira ko mbifuriza wikendi nziza, tuzatangira ejo, ahasigaye tuzagaruka mu kiganiro cy'ubutaha. Twabateguye nanone ingingo zijya kumera nk'izi ngizi, kuko ntabwo turambirwa kubaganiriza. Murakoze cyane. Ndabashimiye Bwana Emmanuel Senga, ndabashimiye Bwana Bakunda Icyicaro kubona mwaje kuganiriza, nyine twaganirije abatwumva bose, abakurikira radiyo televiziyo Musare, abakurikira radiyo televiziyo Bwakeye, bose murababwiye neza ati abafite ibitekerezo bazabitugezeho, si banaze tubiganireho.
dukura ndababwira ndabashimira abagumya ndababwira nti koko nimuhaguruke dukure gukorera agatsiko k'ababeshyi k'abajura k'abicanyi nimuhaguruke nimurebe SNDFL yarahagurutse turashimira abakomeza kudutera inkunga mwese nimutange umuhumetso FLN ibatumurire kariya agatsiko mwakoze kudukurikira kandi nyine muze tubane twese hamwe mugire sinjya nkunda no kuvuga ngo mugire ibihe byiza kubera ibintu tuba turimo ariko mugire ibihe byiza Kagitumba na Muvumba hari ingenzi ibasigaho abo wisi before wagane abo wize bagira abavugizi ba rubanda kandi mu gihugu cy'impumyi upfuye ijisho rimwe yigira umwami nk'abaruvuka shenge twajyana mu mujishi tugahana abageni twareba ku mazuru taraziraga twari twuje ubumuntu badukangurira kubohoka ngo turaboshye baturema n'ibice ngo ni demokarasi twanganishe urunuka turamarana n'abarokotse zirabamara